Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko nicyo cyigisho cy'iki gihembwe. Muri iki cyumweru dufite insanganyamatsiko ivuga ngo umunsi mu murimo wa Kristo. Icyo kwibukwa kiraboneka mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko, igice cya mbere umurongo wa 17. Haranditse ngo Yesu arababwira ati, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Kuri uyu munsi rero dufite ingingo ivuga ngo ibanga ry'umurimo wa Yesu. Ibanga ry'umurimo wa Yesu niyo ngingo y'uyu munsi. Ariko ndakwinginze mbere yo kugira ngo tujye mbere muri iki cyigisho cy'uyu munsi, dusenge Imana. Turagushimiye, turaguhimbaje, uhabwe icyubahiro. Uwiteka Mana ishobora byose, turaritse Mwuka wawe wera kugira ngo aze abane natwe muri iki cyigisho cy'uyu munsi. Nibyo dusabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka duhurire mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko, dusome igice cya mbere umurongo wa 35 tugeze wa 39. Nahe masomo y'ingenzi dukora mu byo Yesu yakoze ahangaha. Duhurire mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko, igice cya mbere umurongo wa 35 tugeze umurongo wa 39. Amasomo y'ingenzi dukura mu byo Yesu yavuze ahangaha ni ayahe? Umutwe w'amagambo uravuga ngo akiza umubembe. Nuko mu museke arabyuka arasohoka ajya mu butayu asengerayo. Simoni n'abandi bari kumwe nawe baramukurikira. Bamubonye baramubwira bati, abantu bose baragushaka. Arabasubiza ati, ahubwo tujye ahandi mu yindi midugudu iri bugufi nigisheyo naho, kuko ari cyo cyanzanye. Ajya mu masinagogi y'ab'i Galilaya yose abwiriza kandi yirukana abadayimoni. Kristo icyamuzanye cy'ingenzi kuruta ibindi byose ni ubutumwa bwiza, ni ukwigisha. Yesu ntabwo yari yitaye ku bamushaka, ariko icyo yari yitaye ni ugukora icyo cyamuzanye. Yesu yabyutse mu museke ajya ahantu hatuje mu butayu gusenga. Ariko igice cya mbere umurongo wa 35 hashimangira igikorwa cyo gusenga nk'icyari gishishikaje Yesu. Izindi nshinga zose dusanga muri iyi aterura zitondaguye mu ncamake: arabyuka, arasohoka, ajya. Zose zitondaguye mu buryo bw'igikorwa cyamaze kuzuzwa, bukoreshwa mu Kigiriki. Ariko inshinga gusenga itondaguye mu gihe kituzuye, aricyo gihe cyakoreshwaga mu kugaragaza cyane ahangaha igikorwa kigikomeje. Yarimo asenga, akomeza gusenga. Isomo kandi rishimangira uburyo hari mu gitondo cya kare ubwo Yesu yasohokaga. Hari ibyo bigaragaza ko igihe cye cyo gusenga yiherereye cyari kirekire. Mu by'ukuri Kristo yamaraga igihe kirekire asenga, kandi mu kujya gusenga Kristo yasengeraga ahantu hatuje kugira ngo aganire n'Imana. Ntago gusenga aribyo yahaga umwanya muto, ahubwo Kristo gusenga yabihaga umwanya munini uhagije. Mu nyandiko z'ubutumwa bwiza zose tubona Yesu nk'umuntu w'umunyamasengesho. Yesu Kristo yari umuntu w'umunyamasengesho. Ibi byerekana ko ari rimwe mu mabanga y'ubushobozi bw'umurimo wa Yesu. Mu by'ukuri iyo dusomye muri Mariko 6:46 no muri Yohana 17 isengesho rya Yesu, mu by'ukuri aya ni amagambo agaragaza ko Kristo gusenga yabihaga umwanya muremure. Reka duhurire mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka, igice cya 6
umurongo wa 12. Aha twigisha iki? Cy'uruhare rw'isengesho mu mibereho ya Yesu. Mbese muri Luka igice cya 6 umurongo wa 12 hatwigisha iki ku byerekeye n'uruhare rw'isengesho mu mibereho ya Yesu? Ndakwinginze kugira ngo duhurire muri Luka igice cyaho cya 6 umurongo wa 12. Haranditse ngo Luka 6 umurongo wa 12. Umutwe w'amagambo uravuga ngo atoranya intumwa 12. Nuko muri iyo minsi avayo ajya ku musozi gusenga, akesha ijoro asenga Imana. Kristo icyo yakoraga cyose yagikoraga yabanje gusenga. Ahangaha bigaragara ko yakesheje ijoro ryose asenga Imana. Abakristo benshi bashizeho ibihe byo gusenga. Uyu mucyo ni mwiza kandi urakwiriye, ariko ushobora no guhinduka umuhango ugakorwa gusa nk'ikintu gisanzwe. Bumwe mu buryo bwo gukuraho iyo migirire ni uguhindura igihe cyo gusenga, bigakorwa ikindi gihe runaka, cyangwa rimwe na rimwe mugakora n'amasengesho maremare. Ingingo irimo hano ni uko mudakwiriye kwihambira ku migirire ya buri gihe idashobora guhinduka. Petero na bagenzi be ntibaherekeje Yesu aho yasengeraga. Ahari bari bazi aho hantu, kuko baje kuhamusanga baramubona. Ijambo bamubwiye yuko abantu bose barimo kumushakisha byumvikanisha ko Yesu yakomeje kuzirikana ibyabayeho ku munsi ubanza. Kristo igihe yari yagiye gusenga, byumvikane ko Petero na bagenzi be batari bari kumwe nawe, ahubwo baje bamusanga bamubwira yuko abantu bamushaka. Mu by'ukuri Kristo gusenga ni ikintu yahaga agaciro cyane. Uyu munsi ubanza wari waranzwe no gukizwa kwa benshi ndetse no kwigisha kwe. Ikitangaje, Yesu ntiyabyitayeho, ahubwo yaberetse ko hari abandi cyangwa se ahandi hantu hagari umurimo ukenewe gukorwa ho mu bindi birere. Arabasubiza ati, ahubwo tujye ahandi mu yindi midugudu iri bugufi nigisheyo naho, kuko aricyo cyanzanye. Igihe ba Petero bamubwiraga yuko hari abantu babakeneye, Yesu yaberetse ko hari n'abandi bakwiye kumva ubutumwa, ko icyamuzanye cyari ukwigisha, kandi si ukwigisha ahantu hamwe gusa, yagombaga no guhindura icyerekezo. Mu by'ukuri Kristo yarangwaga no gusenga buri gihe. Nukuri inshuti mukundwa, urugero rwa Kristo rwo gusenga rukwiye kutubera urugero rwiza, kandi twe kugira ibyo tumwigiraho, kugira ngo natwe nukuri tugendere ku rugero rwa Kristo. Mu by'ukuri niba Kristo ubwe yarakeneraga kumara igihe kinini cyane asenga, natwe muri iki gihe nicyo gikwiye kuturanga. Dukwiye gufata umwanya munini wo gusenga, ariko bitari iby'imihango gusa, ahubwo tukarushaho kwegera Imana ikatwongera imbaraga, bityo umurimo wa Kristo tukawukora dushikamye. Icyo nicyo ngusabiye, nanjye nisabira muri aka kanya, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana ishobora byose, turagushimye, turaguhimbaje, uhabwe icyubahiro. Tugushimye ko wemeye kugira ngo twongere twige icyigisho cy'uyu munsi wa none, ariko turakwinginze kugira ngo natwe urongere uduhe imbaraga zo kugira ngo tujye tumara igihe dusenga, tubana nawe, turi kumwe nawe. Ibyo ni byo tugusabiye ubuntu, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.